ce n'est que justice. Comment pensez-vous qu'un pays qui bat tous les records en termes de violation de droits de l'homme puisse être un pays qui accueille les juges? Il y a en République démocratique du Congo des Rwandais qu'on dit volontairement ou de manière exprès souvent FDLR, parce qu'on ne veut pas récupérer au Rwanda certains Rwandais. Et donc, c'est le prétexte permanent pour faire. Comment voulez-vous alors commencer la charité par ceux qui doivent prendre des avions, traverser l'Atlantique et arriver chez vous, alors qu'à quelques kilomètres, vous avez vos propres compatriotes que vous ne voulez pas récupérer chez vous et que vous taxez un peu à l'aveugle de forces génocidaires 29 ans après les génocides. Et je pense que là, ce n'est que justice. Et je pense aussi que tous les rapports des Human Rights Watch ou du groupe d'experts des Nations Unies sur l'Est de la République démocratique du Congo ne pouvaient pas être ignorés. Parce qu'on sait tous bien qu'au-delà de la façade que montre le Rwanda à travers son président, mais nous savons tous que les records en droits humains étaient un record catastrophique. Vous avez suivi récemment la mesure prise par le gouvernement américain parce qu'ils enrôlent des enfants au sein du mouvement terroriste du M23, et tous ces travers ne pouvaient pas justifier d'aucune manière, en tout cas les personnes de bon sens ont été choquées de voir que le Rwanda devait accueillir des réfugiés. Et donc, c'est un camouflet qui doit les interpeller pour faire un effort. Peut-être en nous imitant d'ailleurs, en consacrant plus de liberté d'expression, en consacrant un processus électoral plus ouvert, mais toutes ces choses, je pense que ça peut servir des leçons au peuple rwandais qui a besoin de s'émanciper, d'avoir une parole libérée. Madame la ministre, c'était une parenthèse parce que c'était un sujet d'actualité, et donc peut-être que vous pouvez répondre à cette question cruciale de l'inclusion scolaire des enfants vivant avec handicap. Merci beaucoup. Et point ya kabiri nuko numvise abantu bahora bavuga gufata goma bakumva ko goma ari igisubizo cy'ibintu byose. Goma ntabwo ari igisubizo. At this point goma ishobora kuba ari ikibazo kurusha ko ari igisubizo. Nge ndavuga nk'umwanalyst, ariko niba ugiye kureba goma ikeneye logistique nini cyane y'abasirikare, mbese manpower ikenewe muri goma ishobora kuba ingana n'iy'abasirikare bose bari bahantu bafashe bose, niba mwabonye iriya mapu twa publishings. So kugira ngo ufate umugi, management y'umugi urimo miliyoni zirenga imwe, ntabwo ari ikintu cyoroshye. Abantu bagira ngo ni ukugenda gusa ugafata, wamara gufata nuko bikaba biragize. That's not right. Hakenewe ibintu byinshi kugira ngo ujye gufata goma nurangizwa unayimanajinge. Ishobora kukuviramo ibyaha by'intambara for no reason. Ariko kandi ubushize naravuze ndavuga nti hari ikibazo gihari. Ikibazo gihari dufite ibihumbi birenga 50 biri mu bwiza. Ibyo bihumbi 50 bigomba kujya mu byabo kubera ko M23 yahafashe. Noneho kugira ngo babigereho, nuko M23 igomba kugumira pushinga interahamwe hirya no hino muri za nkengero z'umugi wa Goma, cyangwa se mu byaro byo Goma ibereye kapitale. Nta muntu wari wagenda ngo afate kapitale mbere y'uko afata ibyaro, n'ubundi ntaho ubukoze ni nko gutoba ibyondo. So I think the priority was to save the people who are in Bwiza. Abantu bari mu bwiza bakabanza bakabona iyo bajya, kuko bararundanyije kandi ibyo kurya supplies byarabashiranye, inka nazo zirashonje, ibyaro bya Nyamitabo bigifashwe, za Mushaki zigifashwe, za nani za Nyamitabo zari zikiri mu interahamwe bazivanye mu iriya nani Bwiza na Kirorirwe. Ubu ngubu hari za Mushaki zigomba kuvamo, niyo za Kibarizo hepfo za Mweso. Noneho ukabona gutekereza na goma njye ndi umusirikare niko n'abandi gutekereza. Noneho nkavuga ni ikindi kintu navuga kuri goma iri very highly volatile in terms of y'umuzungu, ijisho ry'umuzungu, ku buryo tukiri guhangana n'aba bantu kugira ngo tubakomvisinge ko bagomba kureka tukagira uburenganzira bwo kwirwanaho, ejo noneho ugasanga birenze kubakomvisinga ko ukandagira mu nyungu za gisegeti, ukaba noneho ukandagiye mu zabo, noneho ukabugiye guhangana nabo directly
So in my opinion, it's much more work rather than kubanza gusecuringa abantu bari noneho ukajya gukandagira muri izo nyungu ariko naho abantu bari bari bamaze kwasekiriza abantu bari guhinga bamaze kweza imyaka batagitegereje ko ugomba kubazana ibyo kurya. Ikindi kintu nakunze ni ikintu Richie yavuze kijyanye n'amatora. Ntekereza ko nta muntu ushaka kuba responsible y'amatora kuko umugi wa Goma rwose kuwufata ntabwo ari ikintu gikomeye, nubwo nabivuze gutyo management yayo ni ikomeye. Ariko n'uyu munsi M23 ivutse mu gitondo bwajya kwira yayifashe. Ariko mu by'ukuri ushaka kujyaho amatora uriya mugabo n'ubundi utenda gutsinda cyangwa se utenda no kuyakoresha, ujyeho blame y'amatora, umuzungu avuge noneho n'abakongomani bandi batari bari muri iki kibazo cy'intambara bagushyiraho blame yuko babaye staka n'iki kigabo kibamaze kubera wowe Goma. Ahubwo nkaba ntekereza yuko wenda intare zaba ziri kuvuga ziti reka umupfu ahamba abapfu babo, dutegereze tubanze turebe yuko ayo matora aba. None ahubwo ibi bibazo twakongera tukabyibaza nyuma yo mu kwa 12 tukibaza tuti none what is next, ariko none tukanabyibaza ari uko ahandi hantu hose M23 ari ifite hamaze kugaruka fishi. Ariko nshatse kubwira icyo mvuga ndizamukira mu izina ryanjye, kubera ko numvaga hari icyo nshaka kuvuga ariko ntarakigeraho. Nuko Denise ntabwo hari abari gutumira M23 kubera ko kugeza uyu munsi ntibayemera, kandi nta n'uwa kwipresenta avuga ko ari uwa M23 ntibishoboka. Ni nayo mpamvu njyewe ntabibonamo ikibazo kuba batagiye ngo bari kumwe n'abambari ba M23. M23 bayiheje mu by'ingirakamaro, abiriya ntago ari ibyo dukeneye kugira ngo bajemo. Nta nubwo bana bijyamo kukocera umwami ubwo bamwambuye konvoye bagezeyo yabitura. Ntabwo tuzi niba bafite n'imodoka kugeza uyu munsi, iyo yagendagamo twarayimwatse. Ubu ngubu abana bari kuyigendamo bari kuyiryamo umunyenga, none ngo hajye ngo bajyeyo yaba bagira ibisiga. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, Rubayita, hari ibintu tugomba kwirinda kubera ko ntabwo ari umwanya wo kurwaniza intambara zo gukwirakwiza cyangwa se kurwana n'ikintu kimwe cyangwa ikindi. Hari ibyo twemera tugahara, hari ibidafite icyo bitwaye rwose ku buryo k'izo ntambara ntabwo twazirwana. Kubera ko icyo ngaya kuri aba bantu bagiriya ni kimwe, nuko babaye abanyamurenge cyane aho kuba Abatutsi, kubera ko bavugiye n'ubundi abanyamurenge bagerageza gusa gukoraho ku mpunzi ziri kubera ziri iyo hirya z'abadeplace, ariko ntibagerageza guspecifyinga ngo bavuge abishwe bose hariya n'insisiro zagiye zitwikwa hirya no hino, babigaragaza nk'ikibazo ko abatwikiwe ari inzirakarengane kandi ko bazize uko basa. Muri make bigaragaje bo ubwabo, ariko bariya ntacyo batwaye kuko ntabwo ari abo M23 yatumye. Saba Abatutsi batoye ngo baje kubavugira. Bariya n'ubundi ni abantu bo ubwabo bishyize hamwe bashaka kujya kuganira na bariya bantu, ariko baba banafite n'ubundi n'akaboko kuko ntabwo nabyuka mu gitondo ngo njye kwa guverineri, ntabwo bijya bikunda. Nta nubwo kominote yabyuka y'abanyamurenge ureba ngo ibyuke ngo noneho ngo dufite ngo gakondo ngo ihise ibyuke ngo igiyeyo, ugomba kuba ufiteyo akaboko kwanza. Ninde ukugezayo, uragerayo ukomange wipresenta nkande, ninde wagusaba irandevu, kuvuga ngo ugomba kuba ufiteyo akaboko. Biriya rero nkabona ari nk'agahezo ka konvoyeri kuri Vora, kubera ko biriya ni no kuvana leta mu gisebo mu rwego rwo kugira ngo ibyo yakoze bise naho babagaragarije yuko bigiye gukemuka. Nta nubwo bari abagabo rwose batumwe n'abanyamurenge muri conscience yanjye, ahubwo bitumirijwe bigendeye muri politike bari gukora zi ku giti cyabo ndetse zinarwanya ubwoko muri rusange. Kugira ngo mubyumve neza yuko ari byo ndi kubabwira,
nuko bavuze impfu z'uriya musirikare bakaba batongereye mu rupfu rwa Jeremy ari impunzi yari iri hariya muri kojenoki batwitse.